murakoze kuba tubonye iyi nkunga y'ihene turashimira abayobozi bacu babashije kutumenya twebwe twari inyuma y'abandi twari abakene ariko imana yatwizeho namwe mutwigaho turabashimira kuko mwazanye amakoperative twishyira hamwe nta bushobozi twari dufite ariko mwabashije kuduhiza ihene turabashimiye ntitwabonaga uko twabonaga mituweli ariko tugiye kubona mituweli tubone n'agafumbire maze imana izabahe umugisha izabahe n'uruhuko ridashira muzatubwirire n'abandi baterankunga muti imana izabahe umugisha muzajye mubona n'ibindi mudufashisha kandi urukundo rwanyu ruzahoreho amen.